Ako ka kantu k'urubanza karacyarimo. Kariya ntugire ikibazo, byose biri kuri njyewe, ntugire ikibazo, kiriya nzagikemura. Nta kibazo kizabamo. Uriya Yemba numva sinzi, uriya mugore ntabwo yanduta ubwo pe. Yagutsinda ate koko? Uwanshyira aha n'uriya mugore ukamushyira aha, wahitamo ndi? Nawe se Oya, ntubizi, wowe oya ntubizi, nyine. njye nawe ntubizi. Si wumva se nyine, nicyo n'ubundi ngukundira. Ndacyabyibuka. Ntago n'ubundi wabyiba, ibihe byiza twagiranye byo ni byinshi. Murakoze nyakubahwa mudugudu. Ikibazo cyanjye kimaze igihe kandi n'abaturage bose barakizi, abaturanyi bose barakizi. Byabaye ku manywa y'ihangu, abantu bose bareba. Umutoni, umutesi wanjye, seko nziza. Murakoze cyane. Maso y'inyana, mwana wa mugore. Kera mpobere. Niki? Mubaha amashyi. Sinakubwiye nta kintu abagore bacu bapfa. Mutaberanye. Aya ni abavandimwe rega, ni abaturanyi. Mu byicaro byanyu. Amoko ameze neza. Nyumva se ko abagaburiye bakaba bari kubona habaye iki? Ushaka.